Ladies and gentlemen, twongeye kubahereza ikaze ku kibuga cyacu hano kuri Stade Patino Arena. Aho tugiye kubona imikino igiye guhuza abagabo babiri muri boxing. Uwa mbere ni umugabo wakoze ibintu byinshi cyane, yarwanye n'Abataliyani arabatsinda, arwana na Canada arabatsinda, arwana na Amerika arabatsinda, ajya mu gice cy'igihugu cyacu amajyaruguru arabatsinda, atwaye imidari 32, atwara ibikombe 136, afite metero imwe na santimetero 72, bakaba bamwita Shitani. Akaba agiye guhangana n'undi musore hano mugufiya, akaba afite agasura koroshye koroheye nk'ishikarete. Uyu nguyu akaba ari umusore umeze neza, akaba nawe yararwanye ahantu hakomeye cyane, yarwanye muri Gardien aratsinda, arwana muri Seconde aratsinda, asohokera ikigo aragitsindira, ajya ku rwego rw'igihugu aratsinda, ajya muri East Africa aratsinda, atsinda ibihugu bya Senegal, Nigeria, South Africa, aramanuka ibikombe 35 arabifite, apima metero imwe na santimetero 70. No kubona kamacancwe yanjye, ndi kuvuga nkanacira amacancwe. Uyu ngo akaba yitwa Olomide. Twongeye kuguhereza ikaze, wowe uri gukurikirana ino boxing igiye guhuza abana bagabo babiri, wowe ntucikanwe. Umukino ukaba ugiye gutangira, abakoci bari gutoza, bose bari gutoza, umwe ati umukubita undi ati umuhondagure. Tugiye kureba umukino uryoshye, ni ukuri kw'Imana ntuze gucikwa n'uyu mukino ugiye kubera kuri Stade Patino Arena. Reka tubahaye ikaze, umukino uratangiye. Maje bitegura gutangira, uri kubona ko ni umukobwa mwiza cyane, uteye neza cyane, ubereye u Rwanda, utangije umukino hagati ya Shitani ndetse na Olomide. Uri kubona ko ni umukobwa umeze neza cyane, no mu majezi meza cyane ya Hope Line Sports. Aho tubonye umusifuzi w'umugabo yambaye neza cyane, mubwira ati wowe twongeye kuguhereza ikaze hano umukino, mubwira ko amategeko y'umukino murayaza, amabwiriza ni yayandi yawundigizwe n'iminota 2. Kurumana, gukubita mu bugabo, guhoberana umugeri nk'uko ntabwo birimo, muri kubyumva twagiye musuhuzanye. Raundi ya mbere irangizwa, bagiye kumva amabwiriza uburyo kibare kuri ngumi. Ni kuri urwana, ni kuri urwana. Mfite igikinnyi cy'igicucu. Banze nkano papa, banze nkano papa. Okay, mutuze technically urimo urabikora neza. None wamaje kubona kuri uwo mukinnyi afite imbaraga nkeya. Ndashaka gukoresheza box zawe zimeze wa flaga iruhande rw'iburyo, sibyo? Aya arahagije, utaze kuzana uburege bwica. Niko urimo kubitwa kuri gute, ntabwo nagutosheje. Hakuse ntabwo n'igisore bamuje na sore, nibyo bikubitwa neza we. Sore nibyo bikubitwa neza. Wanagira ngo rwane n'uturumunga n'abasajya avuga ngo watwubikire. Genda ugikubite wo vavu. Sore nikubita gute kweri? Nicyo kibazo cyawe rero, nicyo kibazo cyawe. Funga ukuri. Kwica. Ubi ni bira nizira ngo umiza zagucanganyikishije. He? Akazi uragakora neza kabisa. Mukange nk'umuntu shitani turi kumwe. Genda ukubite umuntu buranga kira kintu kikije. Ugikubita uhereye mu kwaha. Inkonje urumva, nubwo ndabitemeye mahanga, ariko ugikura gutya urumva, ugacongurira ugacongura bitara tarebye ugahita umujuna wa kicucu muruma umurume nyine umurume gakiye urumva umurume kumva va kandi ntabyo gusinda biri mahanga va twagiye nwa make express. Okay, ndabona wagi umutima ku kazi wowe nawe gusinda biri mahanga nako. Okay,
no umwe kubona abikoze. Round ya kabiri itangira, wa mukobwa babwira ati ni mukurane n'amenyo n'umundi bitaro n'ibyinshano mu gihugu cyacu. Uri kubona ko nabo babukereye bameze neza, ararekuye. Harya ngo murume. Murume. Ndirarangira uteraje mu bushura. Asa wa karuna kaskawo. Niba ni shano ndamase ndamase. Biro ubwicanye. Ndabira kugukuza kugera. Get half babo. We. Round ya kabiri yanirangira mu buryo butumvikana irangiye imburagiye. Ariko ndakubwiza ukuri mwabantu umwe abatari hano bari kureba umugabo baramufashe bakuru rugutwi inkonje pa barongera pa bamwongeza ugutwi batera ukundi ukundi bamukubita umurizo baravuga turimbwa baravuga ati full stop urigegera gabanye ibyo bwamuryango kuri mabeshe abantu uzari ubuntu bw'ubucucu ariko uzajya umenya ko mu koge zagomba kuzama amaranga mutima no kuryoshya abafana wogeza uri wogeje kwani cicikaho ngaho dukomeze mu match dukomeze noneho urabona kuri mura murusha imbaraga eh turi kumwe ikintu giye gukoresha noneho ni ya technique yanyu nokauting umwe tukarya amafaranga wewe wemo wakumenya umuntu ureba he he tega wanyirije nakoje se nakoje nushya mu munwa wawe wajyurwa gutekereza reba nk'ukuntu kinwa bakigize yewe we yewe we gicu kasere gice kigabo ni gisore wose uri inkumi ya yindi imwe rimwe uhita umurangiza genda nakubuta umuntu uti rushyira mu bundi bwenge bwinshi cyane hari kumfasi wakinguri reba ngo cyacika kimwe cyo gukangisha abdomen wenda we nubwo nazo ufite ariko ufite imwemwe genda ukubuta umuntu bantu genda ukubuta umuntu ariko siko narwanye muri garden no muri primaire na secondaire kariho honyine natsinze wowe ugeze muri kaminuza none genda ukubuta umuntu sibyo genda ukubuta umuntu witsebya mwana wundi nese umuntu kwishyira technique mbwiza uburyo aba dori tako ry'umusifuzi hano ubanza ari we nyirabayaza no gukubitwa ingumikwa kubita umuntu hano shitani dore kurakara dore basubiye mu kibuga batangiye gukubitana ingumi pa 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 batangiye gukura amenyo shitani ari gukubita kuramo bafatanye nk'iminja za ejo wagira ngo ziri kurwa na primeri umusifuzi arabakijije reka turebe ari ko akinze ya pa ya mwana we bamukubise ingumi hano batangiye kwirukanka abasifuzi ngaho kwa mutwe cy'imisagara nyabugogo bongera basubira mu kibuga rwagati yabababababa barajye barakubitanye mwana we umusifuzi hano akabari no maci hindi su kwahaza abana bari kurwana hakurikiyeho bande Changa, I'm going to go to the phone. Ahe ariko sundi womeze gute ibintu byahinduye isura uri kubona ibintu byahindutse abakinnyi bahindutse abatoza ikinyamakuru bagutoye wowe cyangwa ubundi wowe ufite roho nzima ubundi wowe kuri umutoza cyangwa nakwe ahe wowe ubundi ntabwo uri gukora kuri iyo nzogera yawe twumvikane sinshaka kongera kumva uri kuvuga ceceka vuba umva wahembeye gukoma inzogera nanjye nahembeye umuntu kumufasha kumufite kwitegereza match namwe bahe match oya dushaka we MC komeza umsinge wowe kunzogera abakinnyi batoza wowe reka dukomeza urugamba hano Haroston yinjiye mu kibuga mana we dore kugakobutura ka O Prime Sport ari kugenda yicanga n'agasume ka O Prime Sport ukeneye ibikoresho bya sport nandi uretse muri O Prime Sport yinjira mu kibuga mana we dore ko gatuza ari kugenda kubita dore gatuza mana we yirega iribondo riturutse we mana we ariko cinzojya ngafite mahira abana munda reba ari kuzana utubuno dufunganye nk'umuntu uza mu butunguru bw'ijana mana we yinjira mu kibuga kugasume keza cyane ka O Prime Sport mana reba dushetese uritayarize nda shetura ubonda ariko ndeba ndabona rwose ari mukundo nanye ndi kubona rwose ya kasu umuntu tu hano ku mudigi wa samango ari wo patino avuga ati ndakwasa wowe match itangire arirutse
sura mide wangiri na mamani da kubitisha. Hakusinde kujiri na makane ruwe coach. Sawa mugane mbo nyichi nunza kukubaza. Kaji. Kura mide. Nalese niye tekniki da kubitisha. Iyi da kubitisha nuku rugwana na hindi. Kurwana. Iyi. Ah mugane mbo nyichi nunza kukubaza. Kucha zaji mzikute none. Ase mwana wana mide suru siku ucha kucha. Nasi wangye wangye tekniki keza keza keza. Kuku kuitumura gata wera. Ichiwazo cha ufitugua utarana rugwana rinda. Bawa putana wuri. Ase ukuru kuhungaje tuka tanjiri. Njemunga, njemunga. Chibu ganga fapa. Njemunga. Rekeke, njemunga. Njemunga, njemunga. Wana mwite mwitengere mwana mwitengere. Tiki, tiki, tiki. Amobugira tireka mwitengere. Agarutse mchibu katanje kuidudungu na ngaka denesi. Reka turebe. Stola na rakubisi mwe. Bari rukanga mwaka chata. Chachi gurji nabu chibu ndisha buri. Ama hamwe we onze ngurje. Mana we mugacyata nyabugogo karuruma baragarutse bakase mu mugi rwagati ahagaze mu mugi pompe ya mbere ariko se bino ni ibikinyamara agarutse mu kibuga reka tuze turebe hano umuntu bita Patino n'ibondo rya Samango ari kugenda afashe none afashe ruhinja aramukamase atangiye kugenda bimeze nabi umusifuzi arababwira ati ibyo muri gukora ni ibiki reka turebe Sitoni nyirigihanga ari kumureba reba ari kumucunga cunga umusifuzi byanze Stone ari kumubara Patino nicoba 1 2 mbege ngumi we wishu umuntu wishu umuntu nonya gongo bitatu rabifazina ngumi zimifiririza nge sinzemera zikubita uyu nguye ezi kubita ngiye pa umutoza rawere 1 2 3 4 5 Komeza buryamisho kandi nubizi ko nibaje kuri 10 itutsima 6 7 8 9 10 Hano ni muri Action Driving and Language School kwigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane arizo English French Swahili Chinese hamwe n'izindi zitandukanye ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri byonyine permis mu kwezi kumwe byombi nta murutsindwa ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane harimo TOEFL IELTS DEF TEF n'izindi nyinshi zitandukanye ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane ikaze muri Action Driving and Language School